Mwiriwe mwese. Mwiriwe. Ndashimira Imana cyane kubw'uyu mugoroba. Nshimire na senior pastor w'umusigire, kubera yuko iyo umuntu ari muri retirement ubundi aza kwigisha wamurobesheje, ariko mbona agiye wandobesha kenshi, ubwo ngubwo nanjye bashobora kuba baramuhaye moto, ntabwo nkiri umurobyi. Uyu mugoroba dufite inyigisho, murayibona irimo kudefira hariya kuri screen, iravuga ngo inyigisho nzima zituma twubaha Imana. Inyigisho nzima zituma cyangwa zituma twubaha Imana. Ubundi nkunda kumvira, ariko uyu munsi numviye igice. Ko bampaye imirongo yo muri Tito, ariko ushaka kwigisha kuri iyi teme mu nzandiko za Paulo ntabwo wafata Tito, nafashe Timoteyo. Muraza kumva impamvu, kuko niba hari ahantu Paulo arambura ku nyigisho nzima n'inyigisho z'ubuyobe, akazihuza, akazicanga, agakuramo inyigisho, ni mu rwandiko rwa kabiri yandikiye Timoteyo. Ariko reka mpende mu isezerano rya kera, kuko abangilikani beza basoma ibice bibiri, basoma isezerano rya kera n'isezerano rishya. Reka mpere mu isezerano rya kera. Zaburi 119 ni nayo iduha neza icyerekezo kuri iyi nyigisho. Zaburi 119 umurongo w'9 iravuga ngo umusore azeza inzira ye ate. Zaburi 119 umurongo w'9, umusore azeza inzira ye ate, azayejesha kuyitondera nk'uko ijambo ryawe ritegeka. Umusore ushaka gutunganya inzira ze, umusore ushaka gutungana mu buzima, umusore ushaka kugira icyerekezo. Umwanditsi w'Izaburi aravuga ngo umuntu w'umusore ushaka gutunganya ubuzima bwe azabutunganya ate? Ngo azabutunganyisha kwitondera ijambo ry'Imana. Haleluya. Buriya ikibazo gikomeye cyane iyo umuntu akiri muto, aba yishakashaka, akubita hirya no hino, agerageza bino byanga, agerageza biriya byanga, rimwe na rimwe hakavamo no kwiheba. Ariko iri jambo ryuzuye amagambo aduha icyerekezo, ukamenya ngo hari ibyo nkora, hari n'ibyo ntakora. Reka mbabwire, jyewe nakirijwe mfite imyaka 25 n'ine, ariko ishyira 25. Aho ni 25, ahubwo wenda navuga ishyira 26. Icyo gihe nkizwa nari ndambiwe ubuzima bujagaraye. Urabizi buriya hanze ushobora kubona umuntu agenda kavuga atari kuri ya musore we rwose ndabona byarakunze, nari umunyeshuri ndarangiza, mba umwarimu muri universite birakunda, niho natangiye no kumva ubuzima bwanze. Ndi umwarimu muri universite, mfite inzu. Buriya ubuzima bwagiye bugabanuka cyane, kubera ko twebwe twigishaga dufite n'inzu za universite. Umuseribateri ukirangiza, mfite inzu yanjye ifite ibyumba 3, irekipe, irimo ibintu byose. Inzu y'ibyumba 3 tumuseribateri, ariko nkajyamo ikambana nini, nkajyamo pe ikandemerera. Hanyuma umwaka urangiye, burya ibyago bijya biza biherekejwe n'umugisha. Umwaka urangiye mbona agapapuro gaturutse muri ministeri kari muri envelope ya very cheap ya email. Sinzi niba zikibaho, ariko kubera ko abantu batacyandika amabaruwa, nta nuzi niba za envelope za email zikibaho. Murazizi zari zifite utubara tw'umutuku na bulu hejuru, email. Bona hajemo rwose urwandiko ruranterura rumvana muri universite, nisanga nicaye hejuru y'umusozi witwa Rurindo nigisha muri Tronkono. Ubwihebe buvanze n'ubuzima bwari bumaze n'ubundi buri vide. Ibi ndabivuga kugira ngo abantu b'urubyiruko bamwe babyumve. Buriya kimwe mu bintu biba vide mu buzima ni success. Uzi yuko wiga ushaka amanota ukayabona, wamara kuyabona mu gitondo Satani akaza akakubwira atari kuzi ikintu
nubwo waraye ugaraduwetinze ejo uzaba uri umushomeri ukiheba, ukicara ukumva graduation ntacyo yakumariye, ukicara ukumva hirya y'ejo uzaba uri umushomeri. Hanyuma Satani agatangira kukuririmbira indirimbo ngo erega wowe ntugira anko, ntugira na anti, ntugira namba, ugiye he? Ntabwo urumva iyo ndirimbo Satani ayikuririmbira. Ukicara wagenda wamara kubona akazi, Satani akaza nabwo akagucanga, ugakora ibintu kumva biri empty. Ngewe rwose emptiness, ibintu biri mu busa. Njya mbwira abantu nkabwira nti ngewe ndayizi kuko narayibonye muri universite, nari umwatlete, si rimwe si kabiri, nabonye medaille twirukanse. Mu gitondo wabyuka ukwibuka ibyuya wabize ukora entreno mu mwaka wose, ukibaza ariko ibi ngibi koko end of the day aka kazi gakangana gutya, ejo nta nuzibuka ko nari mbabwije ukuri, nta nubwo nzaho iyo midari yari gitiye. Mu kwimuka gutandukanye nta gaciro yari ifite, yagiye itaka. Emptiness, ibintu biri mu busa. Hanyuma atangira kuvuga ariko umuntu abona ati icyerekezo cy'ubuzima, uragenda ukarara ubyina. Ibyo mbabwira nabibayemo, ntabwo ari ubuhamya bw'abandi ndimo kubabwira, n'ubwanjye. Ukagenda ukarara ubyina, bwacya mu gitondo ugasanga urananiwe kandi ugomba gukora ikizamini, ugomba kwiga. Ukibaza ariko ibi bintu twita umunezero ko numva bibuzemo ikintu. Ugatangira gushakisha inzira zituma utunganya ubuzima bwawe. Jewe nakirijwe mbishaka, nakirijwe ndambiwe ubuzima bw'ibyaha, nakirijwe ndambiwe ubuzima butagira icyerekezo, kagenda mu bigare by'abantu. Njya nkunda gutanga ubwo buhamya. Ukaba ufite amafaranga warayageneye ikintu, ukayashyira mu mufuka, ukagenda ugahura n'abandi, ukaza gutaha wakora mu mufuka ugasanga nta n'igikoroto kirimo, umutima ukakurya. Ubuzima butagira icyerekezo, ubuzima butagira gahunda. Noneho hakazamo na bya bindi bindi mubamo, ugakunda ukimariramo. Hanyuma nyuma y'iminsi umuntu akavuga ati ariko uzi ikintu nararebye mbona nta cyerekezo ufite, cyewe nabivuyemo, ukiheba. Ubwo ni ubuzima bw'abajeni. N'ibindi ntarondoye muzi kuko 3 bya 4 byarimo hano n'urubyiruko. So ibyo ndimo kuvuga nabivuyemo, ariko ndabizi. Noneho uyu mwanditsi wazabura akavuga ngo ariko umuntu yakiri umusore ngo azatunganya inzira ze akoresheje iki? Niki cyaguha imbaraga zo kuva mu bigare by'imbura mumaro? Niki kizaguha imbaraga zo kuva mu byaha utanakunda? Kavuga ngo azazitunganisha kwitondera ijambo ryawe. Reka mbabwize ukuri, ibi ngibi ngiye kubigisha, ubwo buhamya sindi bubugarukeho. Ngewe nagize umugisha nkizwa nsoma Bibiliya. Nari mfite umwirato, nta muntu wari kumbwiriza ngo nshobore. Byari gusaba ko bashaka umuntu ntazi uko ameze, kuko nasuzuguraga abarokore. Abantu ba mbere nasuzuguraga, kategori ya mbere nasuzuguraga mu buzima ni abarokore. Nabonaga abarokore ari abantu binjije. Bakambwira ibintu nkawe rero mwebwe, dore mbabwire ivugabutumwa ry'abarokore rimwe ryajyaga rintera umujinya. Umuntu ukuza ukambwira ngo nzajya mu muriro, kubwira umuntu w'umujene ngo azajya mu muriro, shanda nkubwiza ukuri. Najyaga nicara nkababwira numva niba ari umuriro mu nteze nzawukwepa ntarawugeraho, kandi nunantanga nkawujyamo nzajyayo nta romoro, ntacyo nicuza kuko nijye uzaba wijyanyeyo. Ariko ngeze aho nsomye Bibiliya, buriya Bibiliya ifite ukuntu ikoze. Iyo niba kubwira ngo Bibiliya ni ijambo ry'Imana, genda umugabo wo kubihamya, kuko jyewe narayisomeye ntarimo gushaka n'agakiza, ndimo kwishakira ibintu by'ubwenge gusa, kuko yewe nari narize literature y'Icyongereza. Kugira ngo uzumve literature y'Icyongereza ikinyejana cya 18 n'icya 19 ugomba kubuza Bibiliya. Utayizi Victorian Age ntabwo poeme zaho uzumva. Zajyaga zingora rero, ndavuga nti none ubwo mbonye umwanya ngiye gusoma Bibiliya nyimenye, ntawe umenya aho bwira ugeze, wenda nzasubira kuri university. N'ubundi nari nkijya kwigishayo nubwo ministeri yari yandinganije.
ariko ndimo kuyisoma nsitara kuri Yesu. Buriya rero Yesu wo muri Bibiliya atandukanye n'uko abarokore bamuvuga. Sitara kuri Yesu. Hanyuma ubona ko ukuntu bambwiye Yesu, uyu Yesu hari bya Yesu benshi muri Bibiliya. Hari na Yesu w'idini abantu bamenya ntibihindura ubuzima bwabo. Ndavuga ariko ibi bintu kugira ngo mbige mu rero buriya ni very serious, dead serious. Mu bantu baba serious hari abantu bambona wenda buriya mu bintu jewe njyamo ndabanza nka verifya ko ari ibintu biri sound ushobora kujyamo bigafata. Nsanze ari ibintu bya fake nkubwiza ukuri ndanagusezera jewe ntabwo njye ngumba hafi nta kinye bupfurangira. Cyo mbonye iri mu bintu bya fake ndagwera noya ibi bya fake ntitubijyanamo. Bibiliya rero nayo narayisomye ndavuga nti bishobora kuba ari amarangamutima nagize kubera ibibazo mfite, reka mbanze nyisome gatatu mfite ikaye n'ikaramu ntasimbuka umurongo, noneho nyisome nk'umwarimu wa literary criticism ko no kuri university nibyo nigishaga. Ndayisoma ndayijora hanyuma ku nshuro ya gatatu rwose nari nimaze kwemera ndavuga ni iki gitabo kuva ku ipaje ya mbere kugeza ku cyanyuma icyo bivuga gikora nicyo gikora, kiri cohesive, kiri coherent, ntikivuguruza. Jya n'ubu navuga ngo ariko muri biriya ibintu byivuguruza nawe nta birimo nuko mama mutazi kuyisoma. Ndibuka maze kuyisoma inshuro ya gatatu nandikiye abantu b'inshuti zanjye twajyaga tugendana mu buzima bwa gisore. Ndavuga nti rero giwe nahinduye icyerekezo, ngiye kubaho uko Bibiliya ivuga. Ibyo yita byiza nzajya mbyita byiza, ibyo yita bibi nzabyita bibi, kama what may biba uko byakabaye. Birabatangaza. Ndibuka umwe rwose byaranamudepurajira aza kundeba aramwetisha urapfuye ubu wagiye mu burokore usezeye ku buzima ubu ntuzongera navuga numva ndamusobanurira, amaze kumusobanurira ngo ati mubwira ati ndakubara nk'uwapfuye. Ndamubwira nti well said, Antoine wari uzi wa kera, he is dead and buried. Uwo yarapfuye nanjye nijye ubikwibwiriye naramuhambye ubu ndicyari gishya. Kandi icyo gusetsa aramubwira ngo narapfuye ariko we twarakomeje tubinshuti, ariko yizera ko hari umunsi nzongera nkagaruka. Ndibuka nyuma y'umwaka umwe maze gukizwa nagize umugisha tujya muri stage y'abarimu b'icyongereza mu Bwongereza, baduhaye amezi 4 iyanjye bayikonvatingamo masters. Uwo musore aranyandikira ngo ati haleluya, ati Imana ishimwe sha, ati ubwo wagiye kwiga mu Bwongereza ndizera yuko ibyari byarakujyanye muri buriya bugoryi uzagaruka warabivuyemo. Navuga noneho nageze hano ndumukiramo, naguyemo ngwamo ngumiramo rimwe. Ko nageze mu Bwongereza njya muri groupe y'abanyeshuri basenga na church najyagamo mbo muvuga butumwa birarangira. Kirana ndakubabwira umusore azatunganya inzira zate. Iyo Bibiliya yakubwira ngo azazitunganya yumvirira ijambo, ndi umugabo wo guhamya ko ari ukuri. Dawidi yaravuze ngo nari umusore none ndashaje. Nanjye kubw'ijambo ry'Imana ashobora kubera ngo nari umusore none ndashaje, maze imyaka 43 ngendera muri ubwo buzima. Nihaye intego yo gusoma Bibiliya buri mwaka nkayirangiza nibura inshuro imwe. Ibitabo bimwe na bimwe daire byo mbirangiza inshuro nyinshi. Kandi ndakubabwira muri iyi myaka 43 ntabwo iyi Bibiliya irambihira, nubwo byinshi mbasoma mba mbizi, ariko urabisoma. Hari wari wanambirwa kurya umuceri, ndavuga kuba ukunda. Ushobora kurya umuceri ukunda ukawurya kuwa mbere, ukawurya kuwa kabiri, ukawurya kuwa gatatu, ukunda umuceri ukamara imyaka ukiwukunda, nyine ukunda umuceri. Iyi Bibiliya nayo niko imeze. Urayirya kuwa mbere ikakuryohera, ukayirya kuwa kabiri ikakuryohera, kandi icyo nyikundira igenda iguhindura buri munsi. Kumva hari ibintu bishya birimo kunyeganyega, kumva hari ibintu bishya urimo kuvumbura, kumva hari ibintu bishya urimo kumva bundi bushya, ukumva umurongo urasimbutse uvuye muri Bibiliya ugufashe mu ijosi, ukabwira dore kuko utajya umpobera. Ariko umurongo we ubundi twapfaga iki ko ntajya nkuhobera koko, ukawumaraho icyumweru cyose urimo kuwumeditaho. Ukumva hari ibintu bishya Imana ikwigishije. Umusore azatunganya inzira zate, azazitunganya yitondera ijambo ryawe. Haleluya. Reka ariko twinjire mu nyigisho bwite. Ndagira ngo duhere mu rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Timoteyo mu gice cya 2. Turabanza turebe inyigisho z'ubuyobe.
muri Tito azivugamo, ariko muri Timoteyo ho arazirambura. Aravuga ngo murongo wa 15 igice cya 2, ujye ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa, umukozi udakwiriye kugira ipfunwe, ukwiririkanya neza ijambo ry'ukuri. Haleluya. Nkundira ijambo ngo ujye ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa, umukozi udakwiriye kugira ipfunwe, ukwiriranya neza ijambo ry'ukuri. Noneho amaze kumubwira ngo Timoteyo, wowe ujye ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa, kuko yaragiye kumubwira abandi bakorera Imana bagayitse. Uriya nta kintu giteye ubwoba nko kubona umuntu ukorera Imana, ariko wamureba ukavuga uti ariko buriya mu ijuru iyo bamubonye ko ndeba jyewe mugaya ndi ku isi ntabona byose, buriya mu ijuru iyo bamubona bo bamutekereza bate? Reka mbabwize ukuri, ubu ku isi hari abantu benshi baparedinga around, bagenda mbese bidunda nk'abakozi b'Imana, kandi mu ijuru barabaye degarade kera, baranirukanwe. Uti kubera iki? Muzasome muri ino minsi umubare w'abateolojiye bavuguruza Bibiliya, umubare w'abateolojiye bavuga ngo ibi bintu Bibiliya ivuga ngo byari bikwiye gusubirwamo. Automatically aba bose babaye discarded, barirukanwe. Kubera iki? Ubu ngubu umuministre yifashe muri guverinoma akavuga ngo ibyo perezida wa repubulika yavuze sinemeranya nawe. Okay, fine. Umunsi ukurikiyeho bamubwira mu kinyabupfura agasezera kubera impamvu ze bwite, cyangwa se akabona yellow paper yasohotse ivuga ngo minister runaka nta gihari, ntushobora kuvuguruza uwagushyizeho. Niba twitwa abakozi b'Imana, nkatinyuka nkavuga ngo ibyo Yesu yavuze simbyemera, ngo ibyo Bibiliya ivuga simbyemera, automatically ubwo sinkirimo. Mu ijuru hari benshi birukanywe batabizi hano ku isi. Ntushobora kuvuguruza, cyane cyane yuko burya wenda muri repubulika abantu bashobora kujya muri opposition party bakajya batuka perezida bakanamuvuguruza, ariko mwibuke muri Bibiliya ntabwo Yesu ari perezida. Muri Bibiliya Yesu ni umwami. Buriya rero umwami aho ubwami butandukanira na demokarasi na repubulika, umwami ni cumul de pouvoir, ubutegetsi bwose aba bufite mu biganza bye. Niyo mpamvu muri Yesaya baravuga ngo Uwiteka niwe mucamanza wacu, ni nawe uduha amategeko. So ni judiciary, niwe uduha amategeko, ni legislative, ni nawe mwami wacu, ni executive. So executive na legislative na judiciaire bihurira mu mwami. Iyo rero umuntu afite izo pouvoir zose zimurunzemo, ntabwo utinyuka kumuvuguruza. Ariko hano Paul aravuga ati rero we Timoteyo, ubwo uri umukozi w'Imana, ujye ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa, umukozi udakwiriye kugira ipfunwe, ukwiririkanya neza ijambo ry'ukuri, kuko hari ijambo ritari ry'ukuri. Haleluya. Noneho umurongo ukurikiyeho akamubwira, akamuha urugero rw'ibyo ngo ariko amagambo y'amanjwe ataray'Imana uyazibukire, kuko abayavuga bazarushaho gushayisha, kandi ijambo ryabo rizaryana nk'igisebe cy'umufunzo. Ijambo riri corruptive, ryangiza. Reka dusimburke ngo ariko akamubwira ati nubwo bizaba bimeze bityo, kuko ndashaka kugera ku magambo y'ukuri y'inyigisho nzima. Arabwira ku murongo wa 19 ngo nubwo bizaba bimeze bityo, urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditseho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe, kandi umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Inyigisho nzima zituma twubaha Imana. Umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ntave mu bidatunganye. Haleluya. Noneho akabwira Timoteyo ati rero Timoteyo, mu nzu y'inyumba habamo ibikoresho by'ubwoko bubiri. Muri kadasitiri, inzu y'inyumba
ntihabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa, ahubwo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba. Bimwe babikoresha iby'icyubahiro, naho ibindi bakabikoresha ibiteye isoni. Nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro, cyejejwe, kigirira nyiracyo umumaro, kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Umuntu niyiyeza. Haba hasigaye ikibazo cyo kwibaza ngo ariko umuntu aziyeza ate? Nibyo aba agiye gusubiza mu bice biza gukurikira inyuma. Ariko iyo Pawulo yandika, nkunda uburyo yandika, agenda aduhuriza, akora contrast, ahuza ku ruhande rumwe akavuga ati dore ibi bintu muzabibona, muzabona abantu bigisha inyigisho zipfuye, muzabona abantu bigisha inyigisho ziryana nk'igisebe, zijyana mu buyobe, muzabona abantu bigisha inyigisho zijyana mu irari ryabo, ariko weho muntu w'Imana ujye ugira umwete wo kwishyira Imana nk'umukozi w'Imana ushimwa, udakwiriye kugira ipfunwe. Akaduha n'impamvu akavuga ati buriya mu nzu habamo ibikoresho by'izahabu n'iby'ifeza, hakabaho n'iby'ibiti n'iby'ibumba. Bimwe babikoresha iby'icyubahiro, ibindi bakabikoresha ibigayitse. Uri impamvu yavugaga gutya, hari komantere nari ndimo gusaba, ariko ibintu bakoresha ibigayitse, noneho nza gusanga muri ziriya nzu tradisiyoneri, ariko no mu Rwanda byarahabaga, muri ziriya nzu tradisiyoneri, kubera ko ntabwo bagiraga toilette zo mu nzu, bagiraga rero udukoresho tumwe two mu nzu bifashisha muri za bezwe za nijoro. Aho ushaka kwihagarika ukaba ufite akadobo, hanyuma mu gitondo bakazakoza bakongera bakakabika, ariko ako ngako ntawe ukanyweramo amazi. Kavuga ati kariya kadobo tugakoresha ibindi, ntabwo bagashyiramo amazi ngo ukavomeshe. Mu nzu y'inyumba habamo ibikoresho bikoreshwa iby'icyubahiro, hakabamo n'ibindi bakoresha ibyo ngibyo nyine bidashyirwa ahagaragara. Ati n'abantu rero naho ibindi bakabikoresha. Nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro, cyejejwe, kigirira nyiracyo umumaro, kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. So uwiyejeje akitunganya abarwa muri bya bikoresho bazana ku meza yahagaragara, ni amatase bazanira abashyitsi iyo bagiye kunywa icyayi, ni amasahani meza bazaniye abashyitsi baje, n'amakanya n'ibyuma, bakabikoresha iby'icyubahiro. Ariko hakaba n'ibindi bikoresho batajya bereka abantu, bakoresha nyine bene iyo mirimo iciriritse. Komparizo za Pawulo rimwe na rimwe ziba zifite imbaraga nyinshi. Akamubwira ati rero Timoteyo, wehoho ujye muri abo ngabo Imana izakoresha iby'icyubahiro, ujye muri abo ngabo Imana itagira isoni zo kwitwa Imana yabo. Kandi ibyo yabwiraga Timoteyo nibyo namwe babwira uno munsi. Niyo mpamvu ku murongo wa 20 arabwira ngo nuko rero Timoteyo uhungira rya gisore. Haleluya. Iri ni ijambo ngira ngo mwese mukwiye gucaho umurongo. Bavuga ngo Pawulo yatubwiye ngo nituba tugiye kuzaba ibikoresho Imana yishimira, uhungira rya gisore. Ahubwo ukurikize gukiranuka no kwizera n'urukundo n'amahoro, ufatanije n'abambaza umwami wacu bafite imitima iboneye. Ahandi yabwiraga Timoteyo, akamubwira ati Timoteyo, mu busore bwawe ntihazagire usuzugura ubusore bwawe, ahubwo ub'icyitegererezo cy'abandi mu ngeso nziza, mu mico yawe, mu kwizera Imana, mu rukundo no mu mutima uboneye. Haleluya, haleluya. Hanyuma arakomeza amugarura muri bwa buyobe na none, kuko turaza kugeza ku gice cya 4. Kuko iyi nyigisho nzima n'inyigisho y'ubuyobe igera ku gice cya 4. Igice cya 3 aramubwira ngo Timoteyo, umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, ari indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ari ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako.
bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo, ntuzagende muri kompanyi yabo. Haleluya. Noneho akatubwira ngo kuko muri bo, ikikubwira aba bantu bameze batyo, muri bo harimo abagabo bomboka mu mazu, bakanyaga abagore batagira umutima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi. Iki ni ikintu cyeze muri ino minsi. Baromboka abahanuzi, baromboka abapasitori, baromboka no mu rubyiruko muromboka. Abantu bagenda mayoka bomboka, baromboka ngo bakajya mu mazu, ngo bagatwara imitima, bakanyaga abagore batagira umutima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi. Ibi bintu ugiye muri uyu mujyi baromboka, ugiye no mu byaro baromboka, bagatwara abagore batagira imitima, ariko n'abakobwa barimo. Ariko nabonye n'abagabo mbambe n'abasore ngo musigaye muri takurahi. Ntabyo muzi, niba mutabizi muzabibona. Simbateze iminsi, muracyari bato, ariko baromboka. Noneho Pawulo agakomeza ngo bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri. Abantu bahora biga ariko badahinduka, bahora biga ariko ntibamenye ukuri. Noneho hepfo akatubwira umurongo wa 10, nkunda ukuntu Pawulo yandika, akabanza akatubwira abo bagenda nabi, akavuga ngo ariko wehoho, umurongo wa 10, wakurikije neza inyigisho zanjye. Ubona iteka ryose Pawulo atangira kuri iki kintu cy'inyigisho, kuko inyigisho nizo zihindura biriya bindi bikurikiyeho. Wakurikije neza inyigisho zanjye. Ni iki gituma abakristo benshi bagenda nabi? Ntabwo bakurikiza neza inyigisho z'ijambo ry'Imana. Ahubwo iyo haje umuntu ubabwira ibihuye n'irari ryawo, aravuga ati ntiwumva ahubwo umukozi w'Imana. Muri kino gihe hari inyigisho abantu bakunze cyane baharaye, inyigisho z'ubuntu busaze bwumviswe nabi. Bakubwira bati rwose buri ibyaha byawe byose byararihiriwe. And that's true. Ibyaha byanjye byose byararihiriwe. Ariko conclusion bakuramo, bakubwira ngo ibyaha ukora none n'ibyo uzakora. Bakubwira ntoya, ibyaha nkora none nta gahunda mfite yo gukora ibyaha by'uno munsi nubwo nababariwe. Kuko ntabwo twababariwe ibyaha ngo tubisubiremo. Petero abivuga neza, akavuga ngo abo bantu bihannye ibyaha ngo barangiza bakabisubiramo, ngo bameze nk'ingurube buhagiye, ngo yarangiza agasubira kwigaragura mu byondo. Ntabwo niteguye kuba ingurube isubira mu byondo. Mu moko y'Abanyarwanda nta n'abafite n'ingurube nka totemu. Hari ubwoko bugira ingurube ra? Nzaba afite intare, nzaba afite imisambi, nzaba afite za sakabaka, nzaba afite inyamaswa. Nta wundi uva bafite ingurube. Nta kwishushanya n'ingurube yasubiye kwivuruguta mu byondo. Noneho Pawulo akavuga ati rero aba bantu wehoho wakurikije inyigisho zanjye n'ingeso zanjye, kuko inyigisho nizo zivamo ingeso, n'imigambi no kwizera no kwiyumanganya n'urukundo no kwihangana no kurenganywa kenshi no kubabazwa kenshi. Urumva Pawulo abwira Timoteyo, akamubwira ati wowe Timoteyo wakurikije inyigisho zanjye, kandi muri izi nyigisho havamo ingeso nziza, hakavamo imigambi, turaza kubibona ndangiza, hakavamo imigambi. Iyo wamaze kumenya Imana hari ibyo ugambirira, ntabwo uguma wicaye aho ngaho. Hari imigambi ugambirira kuko wamenye Imana, no kwizera, no guhura n'ibibazo ukamenya kwiyumanganya, ukamenya kwihangana, ukamenya gushikama, resilience, ubudaherana buva mu ijambo ry'Imana ikubwira ngo itegereza abakubanjirije. Nusoma urwandiko rw'Abaheburayo barondora abantu bose batubanjirije, bagiye ngo bihanganiye byinshi, ngo bakubitwaga inkoni, ngo barafungwaga, ngo bakerezwaga inkero, ngo baterwaga amabuye, ngo bakavuga ngo ariko ni hahandi ngo iby'Imana yadusezeranije babibonaga bikiri kure, ngo bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Ngo abavuga batyo
baberekana ko bashaka gakondo. Kuko iyo usoma ijambo ry'Imana iguha ingero z'abantu banyuze mu byo uzanyuramo byose. Nta kintu na kimwe uzahura nacyo mu buzima kidafite umuntu ugihagarariye mu ijambo ry'Imana, ahubwo niho tuzacirwaho iteka. Kuko umuntu azatangira kuvuga ngo urumva ngo yewe Imana rero icyatumye ntizera ngo nari umukene. Uri umukene? Wigeze uba umukene nka Lazaro imbwa zarigataga ibisebe? Utoya. Ubwo utageze aho rero Lazaro aragucira urubanza. Utari kurumva Mana yewe nahuye n'ibibazo ariko Yesu we ntazadushinja kuko yabikoze adupfira. Nta kintu na kimwe uzanyuramo mu buzima Yesu atanyuzemo. Nta rwitwazo na rumwe tuzagira mu buzima tugeze imbere ye, kuko iri jambo icyo rikora rikwereka abandi banyuze mu byo urimo kunyuramo. Uravuga ngo ariko urumva ngo ubusore buraturushya ngo buratugora. Nta musore wageragejwe nka Yosefu. Uzi kugeragezwa na nyokobuja, akaza akaguhagarara imbere, kandi yari umugore wa Fandi. Ku isi yose aho nagenze hari abantu bazi gutoranya abagore. Niba ari bo bitoraniriza, niba ari abagore babatoranya, sinzi uko bigenda. Abafandi bagira abagore beza. Bikubwira ngo na muka Potifari agomba kuba yari mwiza, umugore mwiza nyokobuja, kandi wirirwa mu nzu ye. Kaza akakubwira ati jenome kabisa, iyo nkurebye umutima urahagarara pe. Ubu umutima wabaye amakara, ndajya kuryama nahumiriza nkakubona, ndicara najya kurya nkakubona, ubu neza neza. Uzi kubona nyokobuja ari urimo kuguha umutomo, wambabariye tukaryama. Ndakubwiza ukuri, uwafata abasore buno munsi akabashyira muri icyo kigeragezo, abakwikuramo ni bake. Ndakurahiye, nta nubwo ari n'abasore gusa n'abagabireka, abakwikuramo ni bake. Babonye urwitwaza ngo none se ko yari bosi nari kwanga ngo iki. Ariko Yosefu yaramubwiye tumva madamu mubwire, aya mavuta rero umbonana, iyi anointing, aya mavuta ubona ava mu kuburyo ngendana n'Imana yanjye. Sinshobora guhemukira Potifari kuko yangiriye neza, kandi sinakora icyaha nk'icyo mu maso y'Imana yanjye. Uwo ngo nugera mu ijuru ukavuga ngo warageragejwe, bazabwira ati Yosefu ngwino tubwirire bano bahungu sha ukuntu umuntu w'umujene ashobora gutunganya ubuzima bwe, nyirabuja akamubenguka wakanga kuryamana nawe akemera gufungwa. Uzagenda ukora mu misoro, wiba imisoro. Ariko twabonaga n'abandi biba imisoro. Daniel yacunze imisoro y'i Babuloni, abo bakorana bose bashaka kurya imisoro babura aho bacisha, bageze ahantu bagombera kumugambanira. Ariko umwami aravuga ati ariko Daniel bamuta mu rwobo rw'intare. Umwami aradasinziriye amusengera. Mu gitondo niwe wabyutse mbere, ahagarara ku rwobo aravuga, Daniel umukozi w'Imana, ya Mana yawe yashoboye kukurinda. Ati ndi hano rwose. Intare isumba izindi ntare yaraye yinjiye mu mwobo, ifunga umunwa w'intare zindi zirumvira, ndi muzima. Haleluya. Uzavuga ngo ntibashoboraga kwihanganira kurya ruswa kuko abandi bayiryaga, bahamagara Daniel ati tubwire uriya mugabo wariye amafaranga y'abandi, umubwire ukuntu wabaye i Babuloni bakageza naho bakugambanira bakagushyira mu rwobo rw'intare. Buri muntu wese icyo tunyuramo cyose dufite icyitegererezo. Uzagenda uri umupastori uvuge ngo urumva rero Mana ngo ubuzima bwari bugoye, babwiye ati Paulo ngwino ubereke inkovu zinga bagukubise mu mugongo n'inkoni bagukubise inshuro 539 n'amabuye baguteye, ubereke inkovu zazo, hanyuma bambwire imihati n'imiruho babonye irenze izi nkoni. Ndababwira ukuri, buri muntu azagira ikimushinja. Mujye mwitondera ibirenge mwigiraho. Haleluya. Kuko buri icyatumye Imana ishyira ubuzima bw'aba bantu muri Bibiliya no kugira ngo batubere icyitegererezo. Icyatumye ishyiramo n'abantu b'ibiwani no kugira ngo batubere akabarore kabagenda batumvira Imana ko Bibiliya itubwira. Haleluya. Hanyuma Paulo agakomeza akabwira Timoteyo ati ariko wehoho, nkunda kakaweho, ariko wehoho muntu w'Imana, ariko wehoho. Umurongo wa 14, ariko wehoho ugume mu byo wize ukabyizezwa kuko uzi uwakwigishije, kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza
gaheshwa no kwizera Yesu Kristo. Guhera mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukuzanira agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo, kuko byose birinjira muri ikintu turimo kwiga, inyigisho nzima zituma twubaha Imana. Kuko hariho inyigisho z'ubuyobe abantu binjirana bakayobya abantu. Harimo abomboka bazanye inyigisho z'ubuyobe bagatwara imitima y'abantu. Ariko Paulo akavuga ati ariko wehoho ubwo wamenye ijambo ry'Imana kuva mu buto bwawe, wamenye ibyanditswe byera bishobora kuguhesha agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Noneho agakomeza umurongo wa 16 akavuga ati kandi Timoteyo, iri jambo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Haleluya. Bigira umumaro ukurikira. Bigira umumaro wo kwigisha umuntu, kakwigisha. Waba ubuze ubwenge ukabwungukira muri iki gitabo. Bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye. Kakwemeza ibyaha byawe. Ko abantu benshi yewe ndabyemera pe, iki gitabo nicyo cyatumye nihana, kandi kinyemeza ibyaha byanjye kitantutse. Nakwirema gusa nkibona nk'umunyabyaha, kandi nakongera kwirebamo nkabona nk'umunyabyaha Imana ikunda. Avuga nti Imana sinzayihemukira tu, ndakizwa. Ntabwo yewe nakijijwe kubera ko Imana yanyeretse ibyaha byinshi nakoze. Nta ibyaha nakoraga byari bya bindi ushobora gukora. Nari umunyabyaha w'inyangamugayo. Uzi mu kintu bita umunyabyaha w'inyangamugayo, wa munyabyaha ukora ibyaha ariko ntakabye, ku buryo no mu bandi basore twagendaga barwa ati wewe wakijijwe iki, ko ari wari uri discipline. Nyine nakijijwe kuba inyangamugayo w'umunyabyaha. Buriya abantu benshi impamvu badakizwa ntibasayisha ngo abanyabyaha ku buryo bavugiriza induru, akaba inyangamugayo y'umunyabyaha. Abantu babona rwose ntacyo atwaye, ibyaha byawe ntacyo byishe, ariko uri umunyabyaha. Wowe iyo wicaye umutima wawe urabikubwira ko uri umunyabyaha. Paulo akavuga ati ibyanditswe byera byose bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye. Haleluya. No kumutunganya. Bimara kukwemeza ibyaha byawe, bikakumesa neza, bikagutunganya, bikaguhanagura, ukajya usoma ijambo ry'Imana rikakwereka uburyo wihanagura. Niyo mpamvu bavuga muri Yakobo baravuga ngo umuntu wirebeye mu ijambo ry'Imana amera nk'umuntu wirebeye mu ndorerwamo, ukabona ibyo ukora bidatunganye ukabireka, ukabona ibyiza ugomba gukora ukabikurikira. Cyoroshye gutyo. Sinzi impamvu abantu bikomplika. Buriya Bibiliya idufasha kubona ibyo tutagomba gukora. Hari abantu bavuga ngo n'amategeko yavuyeho, ngo itegeko, ahubwo ntabwo amategeko yavuyeho. Amategeko adufasha kumenya iby'Imana ikunda, akadufasha kumenya n'iby'Imana yanga. Iby'Imana yanga tukabyirinda, ibyo ikunda tukabikora, hasigaye tukaba muri favor yayo. Haleluya. Buriya amategeko y'Imana amera nka turiya tubarize bashyira ku muhanda, tukwereka ngo umuhanda ugarukiye aha, ibumoso ugarukiye aha, ugenderamo hagati. Ibi ni iby'Imana ikunda, ibi ni iby'Imana yanga, tugenderamo hagati. Nta jambo na rimwe ryo muri iri jambo ridafitiye umumaro ubugingo bwacu. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu, kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya. Barangiza byamara kugutunganya, noneho bikakurimita, bikaguhanira gukiranuka, bikajya bigukebura, ukabwira ngo oya ibi ntitubikora, oya ibi ntitubikora, bikaguhanira gukiranuka. Amen. Noneho nkunda umurongo kurangira ngo kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse, afite ibimukwiriye byose, ngo akore imirimo myiza yose. Haleluya. Inyigisho nzima zituma twubaha Imana. Noneho Paulo akongera agasubira inyuma akatubwira ati ariko nubwo bimeze bityo, umva igice cya 4, ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu, uzacira iteka abazima n'abapfuye ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwiriza abantu ijambo ry'Imana, ugira umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye, uhane, uteshe, uhugure, ufite kwihangana kose no kwigisha, kubwo igihe kizaza bene data cyaraje.
igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima. Ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuye n'irari ryabo, bababwira ubuntu bw'Imana busaze bubemerera gukora ibyaha, bababwira ko gutanga icyacumi cyavuyeho ari byo mu isezerano rya kera, bababwira yuko n'abazajya mu ijuru bazwi atari ngombwa kuvuga ubutumwa. Izo ni inyigisho zihambaye zigezweho. Idamararire, kuko niba ugomba gukizwa uzakizwa, niba ugomba kutazakizwa uzakizwa. Imana yabirangije kera. Not true. Ngo ntibazihanganira inyigisho nzima, ahubwo amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo, baziziba amatwi ngo batumve ukuri, bazayoba bakurikiza imigani y'ibinyoma. Noneho akarangiza avuga ngo ariko wehoho. Nkunda ukuntu Pawulo arabanza agakora kontrasi akavuga ngo bizaba bimeze bityo, ariko wehoho muntu w'Imana, ariko wehoho wirinde muri byose, wemere kurengana, ukora umurimo w'umubwirizabutumwa bwiza, usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Nahangiye gusoreza, ariko wehoho ukora umurimo w'umuvugabutumwa. Iyo umaze kwakira izi nyigisho nzima ukagira ubuzima buzima, ntabwo bigarukira aho ngaho. Ikosa dukora kenshi mu nsengero, duproduiza abakristo bari static, duproduiza abakristo bagenda bajya mu ijuru bari individualistic, bacunga agakiza kabo nk'ucunga ingorofani. Buriya ingorofani ni kimwe mu bintu bigoye kubicunga, kuko igira ntuze ebyiri ugomba kuzifata zombi. Ntushobora gucunga ingorofani ebyiri icyarimwe, kereka uri umuhanga cyane, sinzi ukuntu wabigenza. Hari abantu bacunga agakiza kabo nk'ingorofani, akumva nawe ibindi wabireka Mana, cyakora agakurikiyeho ko ndakemera, ukampindura igikoresho cyawe, ukazampa n'iherezo ryiza, ibindi ntacyo. Hari abantu bazi yuko ibindi ntacyo ndamutse ngiye mu ijuru. No, ibindi hari icyo, kuko iri jambo batubwiye ngo iyo rimaze kudutunganya tuvamo abantu bashyitse bakora umurimo w'Imana. Kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose, ngo akore imirimo myiza yose. Imwe mu mirimo myiza yose, Pawulo akabwira Timoteyo, akamubwira ngo Timoteyo, bwiriza ijambo ry'Imana mu gihe kigukwiriye n'ikitagukwiriye. Ni naho ndangiriza. Hano harimo abantu bakijijwe, ariko Bibiliya iratubwira inshuro nyinshi, ikatubwira ngo niba warakijijwe reka abandi babimenye. Petero yaranditse aravuga ngo mureke kwizera kwacu twongereho ingeso nziza, ingeso nziza tuzongereho kumenya tukongereho kwihangana twongereho kubaha Imana twongereho gukunda bene data tubyongereho urukundo, ngo ibyo nibibabamo bigwiriye. Petero wa kabiri nako ibice 5 umurongo wa 1 kugeza ku wa 8, ngo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba mu byo kumenya Kristo Yesu. Ibyo nibibabamo bigwiriye, mwamaze gutunganywa ingeso zanyu, kwizera kwanyu mwongeyeho ingeso nziza mwazongeyeho kumenya mwongeyeho kwihangana mwongeyeho kubaha Imana mwongeyeho gukunda bene data mwongeyeho gukunda urukundo, ngo ibyo nibibabamo bigwiriye, ngo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba, muzaba abantu batunganijwe, number 1 bakora imirimo myiza, number 2 babyara abandi ba Kristo. Kuko ubundi kikubwira umuntu, umwana ukuze, ababyeyi twese duteye kimwe, abagore bakarusha abagabo, dukunda abuzukuru. Maze kubibona ubu ngubu ntabwo madamu bizamurakaza, kuko ibyo mvuga ni ukuri. Kera muri telefone ya madamu profile ye n'igihe wari urimo, noneho tugize abuzukuru bankorera kudeta, ngiye kureba mbona kuri profile ya madamu harimo abuzukuru. Urumva sinabagirira ishyari, kuko nanjye nabuzukuru banjye. Ariko iyo ndimo gushaka kubabwira uko twebwe ababyeyi dukunda abuzukuru, n'Imana ikunda abuzukuru, irashaka ngo muyizanire abuzukuru niba mwamaze gutunganywa rwose.
ibintu byo kujya muri discipleship zicara mu rusengero, discipleship zibamo abantu beza, disciples zibyara abakristo. Imana irashaka ngo nidukore discipleship irangiza ikabwira abantu ngo rero niba mumaze gutunganywa rwose, wowe Timoteyo ubwiriza abantu ubutumwa bwiza mu gihe kigukwiriye n'ikitagukwiriye. Iki ni igiterane cy'urubyiruko. Murebe mu Rwanda abantu bari hagati y'imyaka 18 na 35 nibo bitwa urubyiruko. Abari munsi yaho bakibabara mu bana. Abo ngabo bagize umubare munini w'Abanyarwanda, bihariye umubare ugera kuri 27%, kuko buri umubare munini uri hasi, uri hagati ya 18 na 1 niho haba umubare mwinshi, ariko iyo wongeye kuri abo 27 muhitamo abenshi cyane. Abo rero abo 27% nibo barimo kwiyahura, nibo barimo kunywa urumogi, nibo barimo gutwara inda zitateganijwe, nibo barimo gusimbuka bakava muri etaje bakikubita hasi. Nta musaza ungana nanjye ujya yiyahura. Haraho mwari mwumva? Oye musaza ababizi ko n'ubundi ruri hafi, nta mpamvu yo kurwihutisha. Ariko abantu bangana nabo nibo bakwiye kubwirwa ubutumwa kandi bazabubwirwa. Ese umusaza ungana nanjye n'icyo uzabwiriza abajene nkamwe? Ntimugomba kuba abanyabute cyangwa ingumba mu byo kumenya Kristo Yesu. Ijambo ry'Imana, Paulo yavuze ngo Timoteyo we wajya gumenyera ijambo ngo kandi ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana ngo bigira umumaro wo kwigisha umuntu, byamara kumwigisha bikamutunganya, byamara kumutunganya bikamuhanira gukiranuka, bikamwemeza ibyaha bye, byamara kumwemeza ibyaha bye bikamutunganya, byamara kumutunganya bikamuhanira gukiranuka. Yarangiza akavuga ngo kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose. Kuko urumva iyo wamaze kwiga iryo jambo ukarimenya, uba ubonye kipoma yo kujya kubwira abandi, uba ubonye kipoma yo kujya gukora imirimo myiza, uba ubonye kipoma yo kujya kwitwara nk'umuntu w'Imana ukurura abandi. Ubuzima bugendera mu ijambo ry'Imana bugira ikintu kibugendaho, icyo bita ora. Ukajya ubona umuntu rwose hari ikintu kimuriho, kuko avuga ijambo ry'Imana, kabona hari ikintu something, hari something imuriho. Ngo abatunganijwe rwose ngo agire ibimukwiriye byose kugira ngo akore imirimo myiza yose. Iki nicyo mbifuriza. Tugiye gusenga, ariko mbatera umwete ya komite y'urubyiruko. Si ngombwa ko nongera kuhagurutsa, ariko ndaje mbasengere kugira ngo mushyushye uru rubyiruko, bakomerere mu ijambo ry'Imana, ariko muve muri sitting discipleship. Hari discipleship yaje y'abantu baryoherwa no kwicara ahantu bagasoma Bibiliya, no ku kindi cyumweru bakazasoma Bibiliya, bakakubwira ukuntu barimo kumenya Bibiliya, bakakubwira ukuntu barimo kuba abantu beza. Ariko Imana iravuga ngo ntimugomba kuba abanyabute cyangwa ingumba mu byo kumenya Kristo Yesu. Ubwiriza ubutumwa igihe gikwiriye n'ikitagukwiriye. Haleluya. Turashaka kubona urubyiruko rukora urundi rubyiruko mu byaha, mukabigira intego. Ko Paulo yabwiraga Timoteyo ati uranzi, wanyigiyeho, ijambo ryanjye n'ingeso zanjye n'imigambi yanjye iva muri iri jambo, ko niryo ridutera umwete. Jewe nkimara gukizwa nari nkiri umujene, abibabwiye ko nagizwe mfite imyaka 25. Nagize umugisha ukomeye, nkizwa muri fire kandi ndi jyenyine. Fire ariko ibyo bita fire, najyaga mfata taxi kava Rurindo hajya mu Ruhengeri, nta kindi kinjyanye uretse gusa kugenda mbwiriza abantu bari muri taxi. Nageraho nkaza gufata indi nkagaruka, haza mbwiriza barimo, rimwe na rimwe nkanajyana nabo nkagera i Kigali, haza kugarukana n'iyindi, kuko nashakaga abantu mbwiriza ubutumwa. Iyo wibeshya ukanyikubaho, washoboraga kwinukiriza ukumva urahumura Yesu. Agombaga kukubwira Yesu ukabikunda cyangwa ukabyanga, ariko ukamenya Yesu. Turashaka urubyiruko rutunganijwe ruvuga Yesu.
Imana ibaha umugisha. Ariko niba wicayemo no mugoroba ukavuga uti ariko mwebwe murimo muravuga ibyo ngibyo ngo umuntu yanyoye amata, aravuga ati ariko ano mata yararyoshye we, umunwa wo hasi burya rero iteka ryose uba uri inyuma y'igikombe. Umunwa we epfo uravuga ati ibyo muvuga jyewe simbizi, nari nibereye inyuma y'igikombe. Hari abantu rero bicara mu bintu nk'ibi bakavuga ati ibyo bintu baba bavuga ni ibiki, ko twumva hari ibintu ko turi inyuma y'igikombe. Niba wicayemo hano utari wakira Yesu nk'umucunguzi n'umwami wawe, ngirira neza uzamura ikiganza uvuge ngo mwami Yesu, uyu munsi nanjye ndashaka kwinjiramo tukagendana. Uyu munsi ndasengera groupe 3. Niba hari abantu bashaka kwakira Yesu bwa mbere, unzamurira ikiganza ubwire Yesu ngo Yesu uyu munsi ndaje. Niba kandi wari waramwakiriye ugasubira inyuma ukasubira mu byaha ukagenda arenga uhinguka, nawe uzamura ikiganza ndagusengera muri iyo groupe ya mbere. Imana ibaha umugisha. Abamanitse Imana ibaha umugisha. Wababwira mukansanga hano hari icyo byabatwara. Wawe nimuze hano ntabwo biteye isoni gukizwa, ntabwo kumanika ikiganza ntabwo biteye isoni, muhumuri. Ntabwo ndi bubakoze isoni, ni ukuri. Yewe nkunda abantu bakora ibintu ku mugaragaro. Ubona ahubwo hasoni biteye kwakira Yesu. Twese hari ahantu twahagurutse twakira Yesu, turakizwa. Bani baho umugisha. Yego rwose ngiye kubasengesha, nindangiza mbasengere hanyuma mwisubirire mu myanya yanyu, sibyo? Ndasenga musubiremo kugira ngo duhuze. Mwami Yesu, uyu munsi ndahagurutse nk'ikimenyetso cyo gushaka kukwakira. Ndagutumiye winjire mu mutima wanjye, weze ubugingo bwanjye. Kandi mwami Yesu, ndagusaba guhera uyu munsi sinzatinye kubwira abandi yuko nakwakiriye. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo, unyoboreshe umwuka wawe wera, unkomeze muri iyi nzira, umpe kukubaha, umpe kugendana nawe. Ariko mwami Yesu, ndagusaba ngo undinde, kandi mu byo nkora byose umpe umugisha. Uhabwe icyubahiro kuko wumvise gusenga kwanjye. Reka mbasengere. Amen. Turagushimye mwami wacu Yesu Kristo. Mwami, ubwo wajyaga kutubambirwa ntabwo wihishiriye, wagiye ku mugaragaro. Ndagushimira ku bw'aba bantu bahagurutse uyu munsi. Nta gahato nabashyizeho, nta gitutu, ariko babitekereje mu mitima yabo bumva bagomba kukwakira. Reka koko winjire mu bugingo bwabo, reka koko ubahindurire ubuzima, ubakure mu bibagora, uca imigozi yose Satani yabafatisha. Nurangiza ubambike imbaraga, bagendane nawe, bakomerere muri wowe, bakomezanye nawe. Wa munsi nuhamagara amazina y'abera, abangaba bahagurutse uyu munsi ntibazabure kuri liste yawe. Mbasabiye uwo mugisha, ubakomereze muri iyo nzira, ugendane nabo. Kandi mbasabiye umugisha, ubaha umugisha rwose. Icyo bakoze cyose kijye gihabwa umugisha, aho bagiye hose bagende nk'abanyamugisha. Impumuro ya Kristo ibagumeho, ubakomeze. Mbasabiye uwo mugisha kandi ububahe mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mwishobora kwisubirira mu myanya yanyu. Nababwiye ko ndi busengere groupe 3. Ndagira ngo noneho abantu baba muri komite z'urubyiruko, ari abayobora famiye, ari abari muri komite yo hejuru, sinzi uko muzita, muhaguruke. Umuntu wese uzi ko afite ikintu ayobora muri youth, uyobora famiye, uyobora buri kintu, namwe muze hano imbere. Namwe ngiye kubasengera. Ashaka niba umuntu yajyaga yiyuburura ngo asubire mu busore, ntajya mbwira Imana, terura wa mwuka wanshyizeho ubajyeho. Nabo bajya bavuga ngo basaze. Nabo bajyaga bambwira ngo ariko umuntu w'umurisansiye ngo arifata akagenda muri bisi asakuza ngo buriya ntabwo wasaze. Ahubwo ni mu byihorera ibisazi byanjye,
so reka nsengera abangaba kugira ngo nimuhindukire murebe abantu banyu. Aba bantu rwose ndababashinze, ndababatongereye, mubacanemo umuriro ku buryo tuzabona umusaruro wanyu, sibyo? Aba nimuhindukire mbasengere. Ako namwe wabanza nkabasengesha nkuko nasengereje bariya ko nimumanike amaboko. Yose umuntu wese ko nta n'ikindi kintu mufashe, nimumanike amaboko. Ndasenga musubiremo namwe nkuko nasengesheje bariya. Bariya bayakomeyeho, nimuyazamurisha, muzamura amaboko rwose, nta mpamvu yo kuyakomeraho. Sinzi icyo wenda gufata hasi, humura nta mujuru uri buze. Ndabarebera iby'inyuma ndabibacungira, mucunga iby'imbere, iby'inyuma ndabibacungira. Senga musubira mu Mwami Yesu. Ako abantu bayobozi ko batavuga cyane, uzi ko mbonye ikibazo, muvuge cyane mbyumve. Mwami Yesu, tukuzamuriye amaboko nk'ikimenyetso cyo kukwiyegurira ngo dukoreshe. Reka imbaraga z'umwuka wawe wera zituzeho cyane muri iyi myaka turimo. Uru rubyiruko waduhaye kuyobora, urwambike imbaraga, turubone ruhindura urundi rubyiruko, turubone rubwiriza ubutumwa, turubone ruguhamya, kuko twabateye umwete. Utwambike imbaraga ngo dusohoze uwo murimo. Kandi Mwami Yesu, izo mbaraga ni ziza, ureke icyubahiro cyawe kigaragare. Abo tuyobora bahabwa umugisha, kuko wabaduhaye ngo tubayobore. Urakoze Mwami Yesu, kumvise gusenga kwacu. Kambasengere, turagushimye Mwami wacu Yesu Kristo. Mu bihe byose wahamagaye abayobozi bose wahamagaraga, warabanzaga ukabihishurira. Wamara kubihishurira ukabashyiraho umwuka wawe wera. Wamara kubashyiraho umwuka ukabahagurutsa, ukabatuma, ukabaha n'isezerano, ukababwira ngo nzabana namwe. Ndasengera abayobozi b'urubyiruko muri paruwasi, ubayobore, ubambike imbaraga nshya, ubambike umwete mushya, ubahe icyerekezo gishya, ubahe imigambi mishya, ubahagurutse, ubateremo imbaraga kugira ngo bashobore kubwiriza ruriya rubyiruko, bashobore kuruhagurutsa, bashobore kurutera umwete, kandi tubone umusaruro wabyo. Umva gusenga mbasengeye kuri uyu munsi, kandi tuzabona umusaruro w'iki cyumweru mu myaka iri imbere. Izina ryawe ryubahwe, urubyiruko ruhabwa agakiza, mu izina ryawe Mwami wacu Yesu Kristo, amen. Mujye kwiyicarira. Abasigaye baraza gusengerwa na siniya, umusigire ankorere mu ngata. Tumaze gutura aduhesha umugisha, adusengere twese. Worship team, Amazing Grace, muze mutuyobore dutura. Hanyuma ndabona n'umuyobozi wa gahunda ahagurutse, agomba kuba afite amatangazo ashaka gutanga. Ubwo ngewe ndababwiye ngo ijoro ryiza.